iyo dusomiye mu gitabo cy'ibyakozwe ntumwa ibice bitandatu murongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi tuhasanga amagambo avuga ngo muri icyo gihe abigishwa bakigwira abayuda ba Kigiriki batangira kwitotombera abaheburayo kuko abapfakazi babo bacikanwaga ku igerero ry'iminsi yose. None umurongo wa kabiri avuga ngo abo cumi na babiri bahamagara abigishwa bose barababwira bati ntibikwiriye ko turekera kugaburija kwigisha ijambo ry'Imana kwicara ku meza tugabura. Nuko bene data mutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire kuri uyu murimo. Murongo wa kane ariko twebwe wo tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Iryo ni itoro ryo mu kinyejana cya mbere bari bashyize imbere gusenga intumwa bashyize imbere kugabura ijambo ry'Imana kuko babonaga ko isi ikeneye ijambo ry'Imana. N'uyu munsi isi ikeneye abantu bayibwiriza ubutumwa bwiza, ikeneye ijambo ry'Imana, ikeneye itabaza ko ni muri kawe hirya no hino ku isi abantu bakava mu mwijima bakamurikirwa n'umucyo. None intumwa zari zishyize imbere gusenga, zishyize imbere kugabura ijambo ry'Imana kugeza ubwo abantu bapfuye ibyo kurya i Yerusalemu muri rya torero, mu itorero ry'i Yerusalemu barabishwanira. Babishwaniye intumwa zihamagara abigishwa bose zirababwira ngo ntago twebwe dukwiriye kureka kwigisha ijambo ry'Imana kwicara ku meza ngo tugabure. Ahubwo bene data mutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire kuri uyu murimo. Ndashaka kuvuga gatoya kuri uyu Nikola ari wakomotsweho aba Nikolayiti. Ubwo ni abayoboke ba Nikola. Ukangano tugiye kumusanga yako agaragara anavugwa. Hanyuma umurongo wa gatanu w'icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bitandatu mirongo gatanu haratubwira ngo abahateraniye bose bashima ayo magambo. Nuko batoranya Stefano wuzuye kwizera n'umwuka wera. Aba ni abadiyakoni barindwi ba mbere babanje bwa mbere mu itorero gitangira. Nibo badiyakoni ba mbere tubona batangiye kuba badiyakoni. Ni abadiyakoni barindwi. Abadiyakoni barindwi hari ibintu bitatu Bibiliya yagaragaje byatumye bahabwa ubudiyakoni, ariko iyo tugiye muri iyi minsi tubona atari ibyo abantu amadini agikurikiza. Amadini ntabwo ari gukurikiza ibintu bitatu, ariko tugiye kureba abadiyakoni bo mu kinyejana cya mbere aribo fondasiyo tukwiye kubakiraho tukareba ni ibihe bintu itoro ryashingiyeho mu gihe cya ba Petero intumwa kugira ngo bahabwe ubudiyakoni. Bavuze ngo nuko bene data mutoramye muri mwe abantu barindwi bafite ibintu bitatu: icya mbere bashimwa, icya kabiri buzuye umwuka wera, icya gatatu bafite ubwenge bw'Imana. Ubwenge tuvuga rero ntabwo ari ubungubwo mu isi, si ubumenyi. Ubu tujya kwiga ubumenyi, kuko ibyo twiga byose ni iby'isi, birahari turabyika tukabimenya. Batubwiye mu migani bice 28 mirongo 18 wa 28 ngo kubaha Uwiteka ubwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Aba bantu bavugwaga rero bagomba kuba buze ibintu bitatu kugira ngo bahabwe ubu budiyakoni. Icya mbere ngo bagomba kuba ari abantu bashimwa, ubwo mu yandi magambo bafite ubuhamya. Umuntu wese ukwiye kuba umudiyakoni agomba kuba afite ubuhamya mu muryango we, ku mugore we, ku mwana we, muri famiye, mu yindi miryango yo hirya. Akaba afite ubuhamya mu baturanyi, akaba afite ubuhamya ahakora, niba ari umucuruzi bakaba bamuzi ko afite ubuhamya bwiza, niba ari umukozi ukorera kampani runaka akaba bazi ko afite ubuhamya bwiza, niba akora muri leta afite ubuhamya bwiza. Uwo niwe ukwiriye kuba umudiyakoni. Icya kabiri, ubwo twatuhere ku buhamya. Icya kabiri ngo kandi bafite umwuka wera, buzuye umwuka wera, agomba kuba yuzuye umwuka wera. Aha naho ni ikindi cyigisho, kuko ari cyo kigaragaza umuntu wuzuye umwuka wera
cyane ko yuba kugezaho hari bigaragaza ko ufite koko icambere ni imbuto zo mwuka wera imbuto wera icya gatatu ngo kandi umuntu akaba yuzuye ubwenge bw'Imana muturanye muri mwe abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge ubu ubwenge twasanze ari ubwenge bwo kubaha Imana kuba uwiteka ni bwo bwenge kandi kuva mu byanjye ko kujijuka ntaga ari ubwenge bw'amashuri bw'ubumenyi tujya kwiga hoya nabwo burakenewe ubumenyi kuko yo buje busa bufatanyije n'ubwenge bwo kubaha uwiteka byo nibindi nibindi tugomba no kumushakisha cyane ubumenyi tukabwimenye tukiga kuko isi ni kwituyoboye tugomba kwiga ibiyirimo kugira ngo tubashe kuyibamo ariko cyane Bibiliya yivuze ubwenge cyane ibishaka kuvuga ubwenge bwo kubaha uwiteka kuko biri tugaragaza ko Salomo ntahantu bigaragaza ko Salomo yize amashuri menshi ariko birivuga ko mu bantu babanjije Salomo no bazamuheruka nta wagize ubwenge nk'ubwa Salomo Bibiliya ni kwivuga ngo mu bamubanjije uwo ni uwiteka wabivuze mu bamubanjirije no mu bazamuheruka mu bami bose aba perezida nta n'umwe uzagira ubwenge nk'ubwa Salomo kandi nta mashuri bibiri igaragaza Salomo yize menshi ariko Imana yamuhaye ubwenge kuko kuyubaha rero ubwenge buvugwa n'ubu ngubu ni ukuba wubaha uwiteka hanyuma intumwa zavuze ngo mutonye muri mwe abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka we n'ubwenge tubashyira kuri uwo murimo ngo ariko twebwe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana kuvuga ngo umuntu wese uko kumudiyakoni agomba kuba yuje ibintu bitatu ubuhamya umwuka wera ubwenge kubaha uwiteka niba bidahari uyu muntu akwiye kuba iki umudiyakoni iyo turebye muri iki gihe tubona atari iby'amadini ari gushingiraho barashingira ku mafaranga bagashingira kuri bwa bumenyi bw'isi bagashingira ku cyubahiro umuntu afite ariyo mpamvu usanga hirya no hino amadini harimo guhoramo intambara nyinshi harimo ibintu byo gusebanya n'ibindi byinshi cyane ariko uyu muntu wuzuye umwuka wera n'ubwenge akaba afite ubuhe bwiza itoro rigenda neza rikayoboka ariko icyabiteye n'ibyo bintu abantu binjiye batujuje ibyo bintu hanyuma umurongo wa gatanu baratubwira ngo nuko abahateraniye cyangwa abahateraniye bose bashima ayo magambo ngo nuko bateranya Stefano umuntu wuzuye kwizera n'umwuka wera Stefano yari afite kwizera afite umwuka wera icya kabiri ngo na Filipo yari umwe mu ntumwa za Yesu nawe yari intumwa yatoranyijwe na Yesu Filipo nawe yabaye umudiyakoni aba n'intumwa icya gatatu ushatse kuvuga ngo ushobora kuba intumwa kandi ukaba n'umudiyakoni so kuba intumwa gusa hari abantu bashobora kuba apotere gusa kandi umurimo w'ubudiyakoni akaba atakora kandi umurimo w'ubudiyakoni biravuga ngo ni umurimo w'icyubahiro ni umurimo ukomeye cyane none Filipo yari intumwa ya Yesu akaba n'umudiyakoni ikindi ngo baturanye Stefano umuntu wuzuye kwizera n'umwuka wera ngo na Filipo na Prokoro na Nikanor na Timon na Parumena none wa karindwi ngo na Nikolawo wo muri Antiyokiya watoye idini y'Abayuda ngo babashyira imbere y'intumwa kandi bamaze gusenga babarambikaho ibiganza ngo nuko ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara umubare w'abigishwa ugwira cyane i Yerusalemu abatambyi benshi bumvira uko kwizera kuvuga ngo abadekoni bamaze gutorwa ijambo ry'Imana ryagize imbaraga umubare w'abigishwa gukomeza kugwira cyane i Yerusalemu ba Filipo bakoresha kwizera bari bafite bavuga ubutumwa bwiza ba Stefano ubutumwa buramamara ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara i Yerusalemu ngo umubare w'abigishwa ugwira cyane i Yerusalemu ngo abatambyi nabo babandi bari barasuzuguye barimo n'abicishije Yesu ngo bumvira uko kwizera barahinduka barakizwa kubera bari abadiyakoni barindwi bamaze gutorwa bari bujuje bya bintu bitatu bari bafite ubuhamya bwiza bafite kwizera bafite umwuka wera bafite ubuhamya bwiza bafite umwuka wera bafite n'ubwenge bw'Imana hanyuma rero ndashaka kwivugira kuri uyu Nikolao wo muri Antiyokiya batubwiye uwa karindwi ngo nini batuyemo n'uwitwa Nikolao wo muri Antiyokiya watoye idini y'Abayuda bisize kuvuga ngo nta nubwo yari umuyuda yari umunyamahanga ntago yari umuyuda ntiyari umwisiraheli ahubwo batubwiye ngo ni Nikolao wo muri Antiyokiya watoye idini y'Abayuda iki cyo gutora idini y'Abayuda tuzakivuga ubutaha ariko ntago yari umuyuda ahubwo yari atoye idini y'Abayuda yari umunyamahanga uyu Nikolao rero niwe Pawulo yavuze mu byakozwe n'intumwa igice cya 19 prito igice cya 20 yasezeraga itorero asiga Timoteyo nk'umushumba none igice cya 20 umurongo wa 28 yaravuze ngo mwirinde ubwanyu murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyira kwa barinzi kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo
none ho aravuga ngo nzi yuko nimara kuvaho hazaduka bigishwa bavugira ibigoramye kugira ngo bazaduka abantu muri mwe bavugira ibigoramye kugira ngo bakurura bigishwa nyuma yabo ngo kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu muri mwe ubwanyu iryo ni rya toro rya Efeso Pawulo yamaze gutangiza yasevuga ngo kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye kugira ngo bakurura bigishwa nyuma yabo None rero abo bantu Paul yavugaga yari yabonyemo n'uwitwa Nikola ari wo witwa Nikola wa mudiakoni kuko Yerusalemu imaze gusenywa abigishwa intumwa zose zarahunze n'ibindi bigishwa benshi bahungira muri Turukiya bajya muri Efeso ni hari hari torero rifuha ryuzuye imbaraga z'Imana ryuzuye umwuka wera hanyuma rero Nikola wa mudiakoni yari yarariyo Paul rero yamaze gushurirwa ko hazahagurukamo abantu nka ba Nikola bashinga ndi madini ariko ari kugira ngo bakuru abigishwa nyuma yabo atari ukushaka kuvuga ubutumwa bwiza uyu Nikolao rero ni wo hagurutse ahagurukana ubutumwa bubi ava mu itoro rya Efeso agurukana ubutumwa bubi bwari bufite intego ebyiri iya mbere bwari bufite ingingo ebyiri iya mbere yavugaga yuko umubiri n'ubugingo nta hantu bihurira akavuga ko umuntu wamaze kwizera niyo umubiri wasambana niyo umubiri wabeshya prito niyo wabeshya niyo warwana niyo watukana niyo wanga inzoga niyo ibiyobyabwenge bize bite upfa kuba waramaze kwizera ubugingo n'umubiri ntanu buhurira ubugingo buri muri Yesu nta kibazo nta guzabura ubugingo kugira ngo abone abantu benshi bamujyaho kuko urumva yararimo koroshya gakiza kandi akagakiza bene data n'umwimberere nta gukajya gahinduka uko kawoze Yesu wakazanye yagashyizemo iterambere ry'ibihe byose ntago kajya gahindurwa n'ibihe ntago ibihe bigahindura bivuga ngo umuntu ugafite ntago ajya ahindurwa n'ibihe niba ugeze igihe urimo ukabona abantu bambaye ubusa uri umukristo ntago wowe uhindurwa n'ibyo bihe uko abandi bambaye ubusa umuntu ufite agakiza ntago ntaterambere na rimwe rishobora kugahindura Yesu yagashyizemo iterambere ry'ibihe byose bivuga ngo ibindi bihe bizagenda biza n'ibizaba biri muri ibyo bihe n'ibizagahindura uko kari kera n'uyu munsi niko kari niko kazahoraho uko abakera bambaraga n'uko bitwaraga n'abikigira ngo mukwambara n'abazaza mu bindi binyeje niba isi izabitararangira bagomba kwitwara nk'uko abakera bitwaraga noneho rero uyu Nikola yaje guhindura ubutumwa intumwa zavugaga kugira ngo akurure abigishwa bamukurikire aravuga ati umubiri n'ubugingo n'ahantu bihuriye mwebwe muze be kukomeza kwabwira ngo mureke gusambana ngibiki atahubwo se ubudasambanye plutôt udakoze imibonano waba uri muzima bakerekana ko nyine nta kibazo we yerekana ko nta kibazo gutabuni na muzima hanyuma ahubwo kugeza ubwo ngo yageze mu rwego rw'uko yajyaga aryamisha umugabo n'umugore ngo babanze banarebe niba ari bazima icyo kintu cyakuriye abantu benshi kuko cyoroheje agakiza mu bantu icya kabiri yasanye navuga ngo ingingo ya kabiri mu butumwa intumwa zavuze muri Aziya muri biriya bihe ari nabyo byari byarakoronije abantu bo muri Aziya ni ukurya inyama zabanje guterekererwa ibigirwamana basengaga bya biri navuze bya rutemi ni ukuvuga ngo bajyaga abantu bose bo muri Aziya bajyaga kurya ibyo kurya n'inyama cyane inyama bakabanza kuzicisha imbere y'ikigirwamana bakazimurikira ibigirwamana mu bintu ntumwa zarwanye nabyo zirwanye zarabirwanyije kuko ijambo ry'Imana Imana yera yarabivuze mu mategeko ngo ntukagire izindi mana mu kuvica 20 ntukagire izindi mana mu maso yanjye ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa ugise n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hejuru hepfo y'ubutaka ngo ntukabyikubita imbere ntukabikorera kuko Uwiteka Imana yo ndi Imana ifu ngo intumwa mu bintu zarwanyije ni ibintu byari bikoronije abanyaziya baryaga inyama zabanje kumurikirirwa ibishushanyo ibigirwa mana igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 15 mu rwandika intumwa zanditse ziha Pawulo na Barinaba kujyana muri Antiyokiya mu banyamahanga mu bintu bavuze cya mbere bahereyeho bavuze ibintu bine babuza abanyamahanga kubikurikiza icya mbere bababwiye kwirinda ubusambanyi icya kabiri bababwira kwirinda kurya inyama ziterekerejwe ibigirwamana icya gatatu bababwira kurya ibintu binizwe byipfishije ubwo byapfuye amaraso atabanje kubivamo icya kane bababuza kunywa amaraso
y'amatungo babazi noneho rero kuko icyo kije gikoresha abantu cyaje gifite imbaraga hanyuma nikora rero kuko idumwe zarababujije kubirya kandi byari bibabangamye cyane yagaruye ubwo butumwa arababwira ati mwumve kurya inyama ziterekejwe bigirwa mana nta kibazo ntibakababeshya umubiri n'ubugingo nta hantu bihuriye muri Kristo turiyo twaragiye mu ijuru turiyo mu buryo bw'umwuka iyi ni imibiri n'izarimbuka ariko ubugingo buzabona Imana ni mwirire kuko rero urabona bakunda kumurikira bigirwa mana bakunda gutamba ibitambo by'amatungo abantu bakunda kubona inyama nyinshi cyane bigatuma ari nabajya kurya izo nyama kuko zabagazigari nyinshi ubwo yarabakomoreye ngo bongere basubire mu ngoro z'ibigirwa mana bajye kurya inyama bituma rero abona abayoboke benshi hanyuma inzo nyinshi zirabafata icyo shaka kuvuga rero itoro rya Efeso kubera ko Paulo yaramaze gutanga ubwo butumwa yarababwiye ngo nziko muri mwe hazaduka abantu bavugira ibigoramye kugira ngo akure bigishwe inyuma yabo ubwo butumwa barabugumanye bahabwa impano zo kugenzura n'ubwenge bw'Imana kuryo umuntu wazanaga inyisho z'ubuyobe baramumenyaga n'uwahanuraga ibintu by'ubuvangirwe baramumenyaga nikora razanyiza inyigisho barabimenye barabirwanya nta muntu umwe wigeze amuyoboka cyo koza ritoro tuzagiraho ryitwa Perugamo tuzasanga icyo kintu Imana yakibagayeho ariko Efeso Imana yabashimye icyo kintu yarababwiye ngo ariko nafite icyo ngushimira nuko wanga imirimo y'abanikorayiti iyo nanje nanga nuko ngo izi nyigisho n'iyi mirimo bakoraga yo guterekerwa ibigirwa mana n'ibiki byose n'ubusambanyi barabyanze baranabirwanya Imana yakibashimira cyane kandi iyo tureje muri iki gihe dusanga izi nyigisho ziriho zifite n'imbaraga ziri gutwara abantu benshi abayoborwaga n'ijambo ry'Imana amaze kuvamo kuko bari kubakomorera gukora ibyaha bababwira ko ubugingo buri muri Yesu butazarimbuka izi nyigisho turazirwanye mu izina rya Yesu tuzirwanyije mu izina rya Yesu turaburira buri muntu wese wumva ubutumwa ngo ijambo ry'Imana rituburira kwihana ubutumwa bwiza ni iki ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko ije cya mbere murongo wa 14 umva kuno havuga haravuga ngo nuko bamaze kubohesha Yohana Yesu agi Galilaya avuga ubutumwa bwiza bw'Imana ati umva ubutumwa bwiza bw'Imana Yesu yavuze ubu butumwa bwiza bw'Imana Yesu yavuze ni ubuhe yaravuze ngo igiye kirasohoye ubwami bwo mu ijuru buri hafi nuko mwihane mwemera ubutumwa bwiza aha toshaka kugaragaza ubutumwa Yesu yavuzemo ubutumwa bwiza Yesu yavuzemo ni ubuhe yaravuze ngo igiye kirasohoye ubwami bwo mu ijuru hafi nuko ngo ubutumwa yavuze ni ubu nubuvuga ngo ubwami bwo mu ijuru buri hafi ashyiraho kondisiyo nuko mwihane mwemera ubwo butumwa bwiza mbabwiye uvuga ngo ubutumwa bwiza nukubwira abantu ko ubwami bwo mwijuru buri hafi icya kabiri tukashyiraho kondisiyo nuko mwihane abazabujyamo muri ubwo bwami ni bande n'abatarakoze icyaha abirinze icyaha abatarasambanye abataribye abaticana abatagambana abatabeshya abatarwana mbega ubutumwa bwiza abavuga butumwa abapotre aba bishopu bakwiriye kuvuga mu isi no kubwira abantu ngo ubwami bwo mu ijuru buri hafi aha abantu bakababaza ngo none ubwo bwami bwo mu ijuru hafi ni ubuhe ubundi bushatse kuvuga iki bagasobanura ubwo bwami idonido bagasobanura ubwo bwami ikiza cyabwo nicyo bwazaniye isi kuko isi ni amahoro yazanye ariko ubwo bwami buzatuzanira amahoro kandi ubwami butazarangwa mikibi butazarangwa mu bwicanyi ubujuru inzangano n'ibindi n'amakuba yamara kubusobanura bakamubaza ngo none se dukora iki kugira ngo ubwo bwami tuzabemo ni mwihane kondisiyo ni ukwihana hanyuma kwihana nabwo ni ugusobanura rero detail turihana iki ibi nibi ku buryo abo bantu barerwa kugeza ubwo bagira kuri level yo guhinduka abana b'Imana bakagendera mu gukiranuka kwa Kristo Yesu hanyuma rero ni ukuvuga ngo icyo rero kwivugira ntabwo ubutumwa buri kubwira abantu ngo muri Yesu ngo ni ubuntu twarababariwe ngo umaze kwizera ngo ubabariwe ibyaha byashize ngo ibyo urimo n'ibyigihe kizaza ngo muri Yesu ngo twarapfuye ubu twarapfuye ngo ntitukiriho ngo ahubwo ngo ubugingo bwacu buri muri Kristo Yesu ngo nago turiho ngo ahubwo ngo ni Imana iri muri twe ah hoya
uko urumva bifashisha imirongo myinshi